ikintu cya mbere tubona uyu munsi cyuko umuntu akwiriye kongera akagaruka hafi y'Imana. Muntu rero ni ikiremwa cy'Imana, ni ishusho yayo. Mwabyumvise, buri wese yongere abone. Ariko mbabaze rero ikindi kintu kimwe gikomeye, ngwino hano. Nawe ngwino, cyangwa ukuri inyuma. Nawe ngwino. Nawe. Congrats. What? Ah, okay. What? Mwababonye ni mubitegereze. Ndashaka kubabaza rero, muri aba bantu bose uko bari hano ari batanu, umwiza ni uwuhe? Oya mumyereke. Murumva ikibazo? Ngo abagore, ngo mu bagore cyangwa mu bagabo, umwiza ni uwuhe muri aba bantu? Muvugishe ukuri. Uriya uyu simbizi. Okay, nituvuga ubwiza muratangira mubushyire mu bibarimwo. Niba reba uratangira uti wenda reka ndebe kurere, undi ti hari undi uvuze ngo nibaseke. Nibaseka se icyo ubona ni iki? Samenyo. Wenda urasanga wowe kuri wowe ubwiza ari inyinya, cyangwa se simbizi ari kera tukira abana ku musozi wacu hari umusaza wakoraga muri leta, yari afite rero iryinyo rya zahabu. Nuko igihe kinini rero twajyaga kureba iyo bavugaga ngo yaje, kuko yazaga rimwe na rimwe avuye i Kigali, twajyaga kumureba cyane ko yakundaga agatama kabari ku kabari, ugasanga twikoze bati tujye kureba runaka yaje. Kandi yakundaga nawe guseka cyane, iryinyo akajya rigira atya akajya rizamura kugira ngo abantu babone rya ryinyo rye, bigatuma abantu bamwubaha cyane bamutinya. Murabizi muri iyo myaka ya za 70 ntabwo wari ntabwo amenyo ya zahabu wabaga uzi ko ari ibintu bidasanzwe, ku buryo vara n'ibindi. Ariko ndashaka kugira ngo tugaruke ku kintu kikomeye, tujye kureba ubwiza bw'Imana buri muri aba bantu. Kuki Imana yabatandukanije? Uyu ntangana n'uyu, ntangana n'uyu, uyu ntateye kimwe n'uyu, uyu ntateye kimwe n'uyu. Ndetse nimunasanga namwe ubwanyu ntabwo muteye kimwe. Nimunareba mugatangara, muzanasanga n'abavandimwe bavuka mu rugo rumwe badasa, rimwe na rimwe badateye kimwe n'iyo baba bafite ikibahuza. Kubera iki Imana ikora ibintu ityo? Kuki?
Uyu ashobora gutangira akavuga ati njyewe nanga abantu barebare agakora ishyirahamwe ry'abantu banini akavuga ati twebwe dayeri burya nitwe tugize isi imbaraga zacu ubuzima bwacu ivuga ko twikize abantu barebare ndi ahantu hamwe muri iyi minsi babwiye nari ndi kumwe n'umuntu wambwiye ngo ko yamaze igihe kinini mu ishyirahamwe ry'abantu barebare menya ribaho hano quelque part nuko ariko ubwo yari afite icyo abikomojeho uyu nawe ashobora gutangira ati buriya abantu bibikara si abantu turabyumvikana noneho iyo bivuye aho ngaho bishobora no kugeraho ugasanga ibyari kuduha ukuzuzanya bihindutsemo iki ibidutandukanya abantu ntibamenye icyo barimo gupfa uyu nawe ashobora gutangira uretse ibyo akaza akavuga ati sinshaka kubera amazuru yacu buriya abantu b'utuzuru tumeze kuriya babereyeho kutubangamira ayo nawe ati jya ureba biriya bizuru buriya bariya banakurya n'urugero mushyiremo ibyo mushaka mubizane byose ariko mbabazi none se niba ari amazuru tugiye gupfa akazi k'amazuru ni akahe ni akahe n'uguhumeka none se hari ubwo ufite amanini yari yacura umwuka ufite mato ufite amanini se we yabyirata hari ubwo ayobewe ingorane agira iyo yarwaye ibicurane ufite ritoya se we yabyirata hari ubwo ayoberwa ingorane iyo arwaye sinizite n'izindi ngero mwafata murebe ukuntu ahantu icyaha cyinjiye kitwereka icyo dupfa iyo icyaha cyinjiye abantu babona icyo bapfa kandi koko kigahama aba bantu bose tuvuge ko uyu ari uwo mu gihugu cya Haiti ndashobora gufata undi wo mu gihugu Haiti Congo Burundi Rwanda n'abandi ndabona mugenzi wacu hari inyuma ngwino muvandimwe tugiye kubona n'undi wo mu birwa bya Maurice turabyumvikana bonjour bienvenue merci ndamushyira aha muramusobanurira murabibona aba bantu bose ni iki kibahuje yose Je vais jouer la différence de nationalité. Niki kibahuje? Entre ici. Voilà. Aba bantu bose kibahuje ni iki? Ntibahuje ibihugu? Ntibahuje uturere baturukamo? Ntibahuje amoko? Nimureba murabona igitandukanyije
kuki kubyo musanzwe muzi ariko niki kibahuje eh umuremyi umwe icyambere ni umuremyi umwe ibyo ni mukwemera ariko tujye no mu bisanzwe wenda tuvuge ko hano hari n'abantu batemera niki ego bose icyo bahuriyeho n'ubumuntu ubumuntu bose ni abantu nimfata uyu nkamurya urwara nkafata n'uyu nkamurya urwara nkafata n'uyu nkamurya urwara ese barababara kimwe ngira ngo iri bara ntiryababara wenda kubera ko nimfata si uyu nkamuca akaboko uyu nawe nkakamuca ese bose barava amaraso amwe ese uyu muntu agize ikibazo agasanga ahuje gurupe y'amaraso n'uyu cyangwa n'uyu nguyu akagenda akakenera amaraso yamubanye make akagira amahirwe akayabona azabaza igihugu yaturutsemo ubu mwigeze guterwa amaraso hano harimo abantu bigeze guterwa amaraso none se uzi waratewe amaraso y'ubuhe bwoko none waba waratewe nk'amaraso y'umuntu wenda ureba ukavuga uturiya n'interahamwe ni uriya ntabwo twa ntidushobora gusangira ni igipinga n'iki cyangwa uriya ni inyenzi uriya n'iki ariko akaba yaraguhaye amaraso ariyo akubeshejeho niba bitaranabayeho wenda bizabaho ariko nagira ngo mbereke ko aba bantu bose bahuje iki ubumuntu bose bakeneye kwishima bose bakeneye amahoro bose bakeneye umunezero ababishyize hamwe bakavuga bati twebwe reka twirukane abangaba nibagashaka buhake nibagiye ko n'ishuri nize ari ubuzima bwabo ariko mu buzima bwanjye nabagaho mvuga ngo umuzungu si umuntu turabyumvikana abandi nabo gutyo dushobora kugenda tuvuga ngo tuvuye kuri ibyo uyu n'uyu yakwishyira hamwe n'uyu bati turi igitsina gore abagabo si iki si abantu abagabo nabo bati abagore si iki si abantu ariko nimurebe ubwiza bwabo mfate urugero mvuge ko aba bantu bose mureba ari buke y'indabo turabyumvikana mubarebe bari muri vaze imana ibitegereza icyo gihe mukabona ubwiza bwabo ariko nanone mbereke ko reka mbahe kado murabona ndashaka kubereka ko aba bantu babaye nk'ibi biribwa
uyu akaba ari amazi, uyu ari pome, uyu ari uyu ari ji, uyu ari uyu ari mugati, uyu ari amazi. Icyo udakeneye ni iki? Ni ukuvuga ngo nous sommes tous des cadeaux. Twese icyo buri muntu wese akozemo, icyo buri wese ari cyo, byose Imana yasanze ari byiza, kandi byose bibereyeho kutugirira neza n'akamaro, kandi bose baruzuzanya. Ntabwo umugati gusa, urabyumva? Ntabwo umugati gusa watunga abantu, ntabwo amazi gusa yatunga abantu. Ibintu byose biruzuzanya bikaba bigatunga umuntu. Namwe ni kimwe n'ingabire, nibyo Pawulo agaruka mu Banyakorinto n'umutwe wa 12 ngo dufite ingabire zinyuranye ariko zose ni za roho umwe. Akavuga ko na za ngabire ziciye bugufi, yewe n'uwaba yaragizwe nko kuba papier jenique cyangwa papier mushwari, ukavuga uti ngiye mbona ntacyo maze, nshobora ibintu bike, iby'amashuri byarananiye, iby'ubuzima bwa, wenda uri papier mushwari. Ariko se ubona abantu batayikenera? Nta muntu n'umwe dukwiriye gupfobya, nta n'undi dukwiriye gusumbisha undi. Abantu bose imbere y'Imana bageze bate? Barareshya. Amen. Iyo utangiye rero kurema umuntu mu ishusho ryawe, ukamukura mu ishusho ry'umuremyi, ugashaka icyo akubera cyo, mbere yo gushaka icyo akubera cyo, reba icyo Imana yamugize cyo. Bityo usingize Imana. Nushake ko ingabire ze zishaka, ushaka ko ziba uko wabigennye. Noneho ibyo birarangiye, reka mbereke igitera ibibazo kenshi aba bantu ngiye kubaha kado. Ntimufungure. N'ouvrez pas. Voilà. Ndagira ngo mbahe ikibazo, mbereke ikibazo dufite aho kiri gikomeye. Tubwire icyo nakwandikiye, mbwira icyo naba nakwandikiye udafunguye iyo baruwa. Oya, mbwira icyo nakwandikiye udafunguye ibaruwa. Aravuga ngo kereka gukeka, ntabyo azi. Ariko imagine, imagine c'est quoi? Qu'est-ce que j'ai? Qu'est-ce que tu penses qu'il y a à l'intérieur? C'est difficile à répondre. Imaginer. C'est d'imaginer. C'est vivre l'imagination. Qu'est-ce que tu penses qu'il y a à l'intérieur? Je dis, je t'ai écrit une lettre et tu lis la lettre sans ouvrir. Voilà, c'est ça. Imaginez qu'est-ce qu'il y a dans la lettre. Qu'est-ce que tu penses que tu as écrit? Donc, uyu aravuga ati hashobora kuba harimo isengesho namwoherereje wowe. Ntabwo nabimenya rwose, nuko numva biremereye gusa. Uyu ashobora gutekereza ko ari sheke namwoherereje. Toi, qu'est-ce qu'il y a dedans? Une lettre à l'intérieur. Ouais. C'est comme un cadeau tout ça. Un cadeau. Mm-hmm. Et imaginez. Une damoutse. Voilà. Non, ne ouvrez. Mon fongour est mon. Mon tcoeur est qui vire.
Donc, uyu yavugaga ati La prière. Uwa mbere ntabwo yari azi ikirimo ni joyeuse fête ni karita. Ni ukuvuga ko icyo nshaka kubereka ni iki? Répondez. Undi senti livré. Icyo mwumva ndimo mbigisha hano ni iki? Nuko iyo ureba umuntu ukamusomamo icyo utekereza utamenye kimurimo ushobora kwibeshya cyane ndetse na kwa kundi tureba abantu kajije turiya twabantu uyu niwe nitwagera gute nitwabana uriya twashobokana uyu we nitwagera gute icyo gihe ubuhera kubikurimo rimwe na rimwe bifite uburwayi bwabyo niyo mpamvu ushobora gusoma ibaruwa utayifunguye ukibeshya icyo gihe rero iyo ufunguye ubona ikirimo cy'ukuri niyo mpamvu Yesu atubwira ngo ntimugacire abantu imanza no juge pas no critique pas biragoye guhita uhura n'umuntu ugahita umwimajinamo ikintu ngo hari umuntu wagiye ahantu kubera ibibazo yari afite yari agiye kwasa inkwi aragenda ageze mu ishyamba arangije atayo ishoka yari afite ayoberwa aho yayishyize arazenguruka kuko ishyamba ryari rinini agarutse ayoberwa aho yari yicaye ishoka arayibura aragenda asohotse muri rya shyamba umuntu wa mbere bamukubitanye yaratangiye aramureba ati dore mbega kirandeba nk'icyanya ibiyishoka ahita abona ko yashoka ati dore arangije aragenda akora uko ashoboye akanareba neza neza yamujya n'inyuma akabona aragenda nk'usanzwe yiba iki amashoka murabyumva akati dore none hatangira no kugenda bibwira iki abantu bose ati mwabonye wa mugore runaka uzarebe n'uko avuga ubona se atavugira ku munsi w'iryinyo burya abantu biba amashoka niko bavuga murabyumva aratangira aramu ishoka imujyaho ubwo ntibyavuye kuri abo n'abana be barabaca aho banyuze bati niba abana b'abajura bariya nyina yakwiba se abana bagasigara ari bazima si uko si ikibazo cy'umuntu umwe tugitwerera abantu bose ngo uriya muntu n'uwo mu muryango wo kwa runaka mu muryango wabo wose ntimuzagire mute ntimuzabavugisha ngo burya ni abagome urabazi ngo uriya muntu n'uwo mu bwoko runaka bwagize gutya ngo buryo bwo bwoko bwose muzagire gute buriya ni abagome tugashyira amashyirahamwe y'amoko tugashyira amashyirahamwe tukarondera iki tugatangira izi mpano imana yari yaduhaye tukazibuza ntitumenye ikirimo imbere ngo tugisangire kandi imana yari yarabituzigamiye buri muntu wese uri mu bari hano senka dodo diye purutwa ni impano y'imana kuri wowe icyatumye muhurira hano muri Canada imana izi mpamvu icyatumye muri hano Ottawa mugaturana mugahurira mu isoko imana izi mpamvu senka do ariko reba ko hari abo mutavugana reba ko hari abo utazi n'uko bitwa reba ko hari abo utanamenya umuntu akagira ikibazo akabura n'uwo yabwira yakwiyambaza ngo hatazagira unshyira hanze ngo ndabazi ngo ya ngo napfuma ngenda nkibwirira igiti cyangwa se nkagenda nkabwira undi muntu utazamvamo ngo ariko aho kugira ngo mbwire iki mwene wacu utari mwene wanyu ninde se nimurebe ukuntu iyo umuntu yatangiye guhungabana agenda yipfobya hagatakaza ibyiza imana yari yaragize gute nabwe ninjiye hano numva murabavandimwe banjye namwe kandi namwe mwantumiye kuko muvuga muti ni umuvandimwe wacu
ndatangarira ko wenda mutaze kumva ibintu bihambaye kuko ntabyo mfite ariko mwicaye hano muri mwe ndabareba ngatangara nkabona muri abantu beza nkabona muri ibisingizo by'Imana nkabona muri ibisubizo nimwibaze buri wese ahindutse igisubizo cy'ikibazo cy'undi iyo utangiye kuba igisubizo ku kibazo cy'undi n'abandi baba igisubizo ku kibazo cyawe nuko tuzaba mu isi y'igisubizo aho kuba mu isi y'ibibazo Mewi ariko nidutangira kumva ko reka muhunga tantera ibibazo ngo kubana n'abantu n'ukwikururira ibibazo ngo kugira gute n'ukwitera ibibazo ni gute se ibyo bibazo uzatangira ukabibona ukabirema ubwabyo warangije kubirema bitaranabaho burya koko iyo ubanye n'umuntu ni nka bya bindi bakubwiraga ngo rwuba kubone urabona nyine none se kugiye ushaka kubona ikindi washakaga niki mewe ngo ntabwo ubizi ngo ubwo nibiki ngo na nibyo burya ngo umuntu yahuye n'undi yari umumonaki wabaga mu butayu aza guhura n'umuntu w'umwami atembera ku ndogobe aramubaza ati ese aramureba aba aramubaza ati urabona ameze nk'iki abaza wa mumonaki bamonaki babantu bagenda abamuhane du désert aramubona agenda ati urabona ameze nk'iki undi ndabona umeze nk'umumarayika ndabona uri mwiza nuko aragenda ariko undi nawe katima kamuzamo ati wowe urabona umeze nk'iki murabizi ko bambaye ibikanzu birebire ati ndabona umeze nk'ikigurube nteye ishozi nuko wa mumuwane wisekereza abaramubwiye tumva nibyo koko uwuzuye imana yibona hose n'uwuzuye inguruba zibona hose icyo ubona ni iki kurimo ntabwo ari ikihari naho ngaho mukwiriye kumenya ni mu aka kanya ni mu vidi bibarimo ni mu bohoke mu bibarimo hari ibintu byinshi mwasigiwe n'amateka muracyabigendana mwarabyambukanye murabituranye mubana nabyo ariko ntabwo bibereye kubereka imana ntibibereye kubaha agakiza k'imana ngaho ahantu abantu bagera kubera ibibarimo batabohotseho n'imana bakayibona uko itari ugasanga bagize mu matorero aka ni agatsinda k'abavuye aha twebwe twaturutse muri kongo na pasiteri wacu twebwe twavuye ahangaha n'umuntu wacu twebwe turaba n'aba n'umupadiri wacu twebwe turi ubwoko ubu n'uburu w'iwacu shahu nuko kugera ahantu ushobora kugendana n'umuntu umuntu akakubaza ati uri kumwe na bande muri bisi utireka nta muntu urimo kesikiriya nta muntu urimo mbagarure ku kindi kintu gitangaje imana yabakoreye muri mwebwe ninde utaragiriwe neza mu buzima ahantu hakomeye n'umuntu atazi ninde utarigeze agirira ahura n'ineza y'imana mu muntu utazi utari mwene wanyu n'aha handi uvuga ngo nararokotse ukita abantu bose ngo ni babi n'ibipinga cyangwa n'abicanyi ubwo se warokotse nta n'uwaguhaye ikirahure cy'amazi nta n'uwakubwiye se ati nyura aha hari n'igihe usanga wararokowe n'uwahitanaga abandi wowe yakugeraho ati wowe genda uzagwa ahandi ntabwo mbizi uko bigenda iyo bigeze aho ngewe hari aho ndirimba akaririmbo kavuga ngo ariko Yezu we urantangaza iyo ndebye ibikorwa wakoze birantangaza ntareba ubuntu ugira
Ariko Yesu we urantangaza ariko Yesu we urantangaza iyo ndebye abavandimwe bose urantangaza nareba nuko bateye urantangaza ariko Yesu we urantangaza ariko Yesu we urantangaza iyo ndebye uko ndahangaha birantangaza nareba nuko meze bikantangaza ariko Yesu we urantangaza ariko Yesu we urantangaza iyo ndebye igihugu cyacu urantangaza namenya n'ibikomere byacu ukantangaza ariko Yesu we urantangaza ariko Yesu we urantangaza utangara no mu kibi ibanga ry'Imana ni ukumenya gukura icyiza no mu kibi no mu kibi hashobora kuvamo icyiza no mu cyaha ushobora gukuramo icyiza icyiza atari gikomoye kuko wagikoze ariko kuhungukira ikindi kintu utaruzi uraguye Petero yihakanye Yesu gatatu ariko uko kumwihakana arebye intege nke ze ko zamugamburuje igihe Yesu amaze aturankunda kuruta abangaba yararize muri ayo marira yo kutangazwa no kuba Yesu agarutse kumubwira ati urankunda akaba atamubajije ngo ibyo wakoze akaba atamubwiye ati niko se sha burya wiyemeraga rero wigira karaha kajya he ubwo se ntiwagaragaye ni muri ukuntu dukunda inyuro umuntu agagukorera akantu kamwe ukamukura mu buzima bwawe ukibagirwa ko nawe hari ibyo wakoreye abandi ugatangira ngo abantu uriya muntu ni mubi ukagenda wamamaza ikintu wabonye kitagenda ukirengagiza ko nyamara nawe mu buzima bwawe hari ibitagenda cyangwa mu buzima bw'uriya muntu hari ibindi byinshi bigenda wabisobanura ute wabihamya ute nagira ngo rero ngaruke ku gika cya nyuma ntabwo nzi ntabwo nzi niba kado zose nabazaniye zigi nabwiye ngo muri kado Yere yo kubabaza ikibazo Kiniki eh Murabizi neza ko ari iryi eh Ababyemeza nibagire gutyo Muntu akizwa nibyo yemera cyangwa bikamuhitana Wino hano uriya mugabo w'inyuma wowe undi abandi babyemeza ko ari igi ngwino nawe wowe mwavuze ngo ni iki murabihera hese abatemeza ko ari igise bo bari ngwino nawe mu buzima ngo ni jenda no gushyira abagabo n'abagore bose ku rwego rumwe donc voilà mugiye gusobanurira abantu kuntu mwemeza kwiri ari iki no kubera forme ifite niba forme n'ibara
natenda viboko kwa nyene ikindi ni ukuri meze kwanda wana yuko mitando kanyendi huyi kuchu temeza kwa riji nge mpamu kakwemeza kwa riji ijana kwa ijana nuko ashora kubona ndabone ya kure sinarikoze niba riji hanyuma ashora kubona nijibini nifte forme giyo giyo ashora kubona agapira agafite iyo forme gasa nkayo niba mpamu kakwemeza ijana kwa ijana kwa riji impamvu ni uko forume nijya ariko lokontoni ikirimo imbere ntabwo nzi icyo ari cyo ishobora kuba ari nk'igihuwa kigi gusa donke igira imbere ngwino nawe mutega amatwi ibintu bavuga birakomeye ngwino ngwino kandi niho twazize uyu nguyu ongera usobanurire abantu uhagarariye hano nabonye ari 99% bagutoye cyangwa se bafite ibitekerezo byawe oya tubwire ongera utubwire igituma wemeza ko ari iki nuko ya forme na kureza instructeur iki akindi arareba forme uyu nguyu we aravuga ko forme idahagije ugomba kuva kucyureba ukajya imbere kumenya ikirimo kubigaragara koko niki mugumaho buri wese imbere y'urubanza azasobanura ibyo yavuze nuko yitwaye mu byari biriho tugiye gusuzuma niba ari iki rifite ubugi biragenda bite riramanuka hasi niba ari iki rifite isura itakigira ubugi rirajya hehe akira sobanurira abantu rero rifate urebe icyo ryazize uri ugisobanure iki ntabwo rigifite ari mu by'ukuri bari kuyimu mereke irigi ryarakomeretse murabibona igikomere ntimukibona ntimwakibonaga kuko twese ibikomere byacu turabihisha ndababona mwicaye ariko sinzi ikibarimwo ndababona muri abantu bagifite amazina ariko sinzi niba mugifite ubumuntu ubugi ubumuntu niba igiri rifite ubugi murabibona uzaribwirwa n'iki ibyo uzarinyuzamo byose rizagira rite rizagumana ubugi kandi rizabyiganzura ntabwo ari amazi agushyira hejuru amazi tuyite iyi si cyangwa ibigeragezo by'ubuzima amateka wagize ngo kera ube warasekaga uyu munsi uba utagiseka uvuga uti nsekere ndi kera ube warishimaga uyu munsi uba utakishima uti hehe no kuzongera kugira gute kwishima kera ube warasengaga uyu munsi uba utagisenga ngo n'abasenga ibyabo narabibonye cyangwa gusenga ntacyo bivuze kera ube waragiraga ubuntu kubera umuntu umwe waguhemukiye tihehe no kuzongera kugira neza kera ube warabanaga n'abantu kubera
umutima imana yari yarakwihereye none ubu gatangira ukagira ute ukaba utagishobora kubana n'abantu ubu umuntu bwagize bate bwarakomeretse bugenda bugushiramo aya magi yose ashobora kubana mu kirahure kimwe murayabona kandi yose arasa ariko yose si kimwe abantu bose nubwo banasenga usengana ubumuntu urabyumva nusenga ubumuntu bwe bwara komeretse uzabona imyifatire atari kimwe Yesu tumunyamico myiza avana mu mutima w'icyiza kigize gute kiwurimo kuko mu mutima w'abantu niho haturuka imigambi myiza cyangwa imibi ubwicanyi ubusambanyi ubugome ubucabiranya intonganya matikubi ibyo byose yabwiraga abafarizayo ati ibyo byose biri hehe mu mitima yanyu kandi nyuma mwambaye amakanzu yera kandi agera ku birenge akavuga ati mwibi ryarya ko gukora imihango gukaraba mukageza mu nkokora kubahiriza sabato n'ibindi byose ntabwo ari byo bivuga ko muzagera ku butungane ahubwo mumeze nk'imva zisizingwa inyuma imbere mwaranutse nta kirimwe imbere ngahantu muri iki gihe umuntu areba urabyumva ukagira ngo uhuye n'umuntu ariko wagera wakora ku muntu kabura ubumuntu bwe yahura n'ibigeragezo ibi ni ibigeragezo ukabona byose bigize gute biramushunguye Kristo yatsinze isi Kristo ganza natwe uyu munsi ni umunsi wo gutangira gutsinda ibintu byose aho byadutsinze aho byatwamburiye icyari kitugize uyu munsi tukongera tugasubirana iyo nema kubera ububasha bw'izina rya Yesu ngiki kintu gitangaje Imana iduha ubu rero memuretse kugenda ntacyo nimwibaze ko niba umubyeyi abyaye umwana nta bubyeyi agigira azamuha iki nimwibaze ko umuntu ushobora kugenda ukavuga uti ngiye guhura nawe dusangire ubuzima kubakane ariko imbere muri we yaramaze kugira ate gushiramo azubakisha iki nuko nguko ushobora kugenda ugasanga umuhango wakozwe isezerano ryanabaye ariko ukazashaka wa muntu wasezeranye ukagira ute ukamubura muri rwa rugo yararimo akarwitirirwa ataruha atarurimo nuko nguko uzasanga ibitekerezo byacu bigomba kujyana n'abo turibo ikibazo rero kiri hehe ibyo bikomere tugira kenshi biburuhererekane iyo umuntu akomeretse turabyumvikana bishobora no kutamuturuka tugiye kureba icyaba cyaramenye ririya gi tuvuge wenda ko ari njye wamumenye je pas fait ça mais c'est un exemple ibintu buryo umuntu yakugiriye cyangwa byakozwe n'abandi bikugiraho ingaruka bikayahungabanya icyo wari wifitemo cyangwa se bikahungabanya uwo wari uriwe
ibikomere rero burya mu buzima bw'umuntu ni nk'umugozi murabyumva tuvuge hari ibintu twahuye nabyo birakaba byaratuziritse urere iyo muziritse urumva azahora nkurikira niyo mpamvu nusubiza amaso inyuma mu buzima bwawe uzasanga nubwo wicaye aha hari abandi bantu mwazanye ariko batari hano hari abantu muzana mugendana musangira ukamubona ku meza kandi utamutumiye tubyumvikana noneho rero ibyo ngibyo birakomera nawe akagenda akagira ate akazirika abandi kuko buryo umuntu ngo nawe atanga icyo agize ate afite aka nawe akazirika abandi ubwo bikarenga sibyo uyu nawe akagira ate uyu nawe akazirikwa cyangwa se agahura n'iki kigozi aba bantu bari bafite nawe kikamufata burya hari igihe uzirikwa n'iby'abandi ariko atari n'uko ari wowe wagize ute wabikoze ariko wahura nabyo nawe bikagira bite bikakuzirika kuko udakingiye kuko utazi kwitandukanya n'iby'abandi ukaba ari wowe ufata iki nuko noneho mu buzima bw'aba bantu reka mbabwire ngaho buri muntu wese nasubire mu mwanya we bya bindi muvuga ngo Imana ihamagarira umuntu wese gukora ugushaka kwayo ngaho buri wese nagenda akora ugushaka kw'Imana mu buzima bwe noneho uku nguku baziritse niko batangira no gushwana umwe ati ni wowe urimo umbabaza undi ati nawe ni wowe umbabaza kuko mu gukururana mu gukwegana iyo abantu bafite ibibazo hari igihe umuntu akubaza ngo ni iyihe nkomoko y'ibibazo ufite ukayibura ukabona ibibazo ahantu hose ikibazo ni uyu ikibazo ni ese uyu nguyu atariho wagira amahoro bikakuyobera urabyumvikana hari umwana wari ufite ababyeyi baragenda bakaba baramubwiye kuko ababyeyi be bari barabaye hanze binjiye rero mu gihugu araza wa mwana abwira mugenzi we ati aragenda ajya ku ishuri ahura n'umwana wundi mugenzi we wari uzi ubwenge aramufasha bakajya bigana umwana atangira kumenya imibare kumenya ubwenge mbese arazamuka biza kugera igihe abana basurana bari inshuti cyane basuranye ababyeyi bamurebye bati ariko mwana wacu ugomba kubanza ukamenya uwo mubana uramenye uriya mwana atazaba ari interahamwe umwana aza rero kugenda yibira mugenzi we akabanga wa wundi aramubwira ati rero iwacu barambwiye ngo ujye wirinda ntabwo yarazi ntabwo yabimushyizeho ahubwo nawe yamugiriye inama buriya abahutu ujye ubitondera ni interahamwe noneho undi aramubwira ati ese kubera icyo ubivuze undi ata oya ati iwacu barabinsobanuriye neza noneho undi aramubwira ati none se ko ndiwe undi ati oya ati ntabwo uriwe abahutu si nkawe undi ati ndiwe kandi nta ni kwa amateka se ko niba yarabinyujije aho namenya mbyi ya kane ko na data afunze ariko wa mwana uri kuraje kandi ushaka guhindura amateka aravuga ati ntibishoboka iby'ababyeyi banjye byarandwaje ariko nabo ubwabo bararwaye aragenda rero rimwe yumva akoranya ibyo yari afite aragenda aza kubwira iwabo ariko yaravuyeyo gusura wa mwana gusura se wa mwana ariko abibwira iwabo yaravuyeyo arababwira ati navuyeyo gusura burya wa mwana mugenzi wanjye afite papa wufunze batereka
ibyo bintu ntibishoboka. Noneho rero ndi byagenze gute? Arambwira ati nibyo nagiyeyo kubera impamvu runaka kandi burya wa mwana wanjye ni muye. Bati ntuzongera kuvugana nawe, aravuga ati reka da. Ntabwo bizambuza kubera ko ikibi mukibona hose, ariko ntabwo ikibi ari umuntu wese. Hanyuma bakomeza umubano wabo gutyo. Ibyo bikwereka ukuntu rimwe na rimwe umugozi uyu muziritse ashobora kuwuzirikisha undi, undi nawe akagenda azirika undi gutyo. Nisi ntibive naho bijye no ku bindi no ku bindi by'uturere. Nibuka igihe kimwe, umunsi umwe abantu baraza baravuga bati umuntu aza kundeba arambwira ati njye ati ndishimye cyane. Ese biti atumfashe gushimira Imana burya yanyigisho yawe yagize akamaro. Ese yagize akamaro gute? Ati nkutubwira byo kubabarira burya nibyo. Ati burya ureka umuntu Imana ikazamwiyumvishiriza. Ati none se aturabona ati ba bantu batugiriye nabi, ati ntacyo nabatwaye kubera narafashijwe na yanyigisho, ati ntacyo nabagize. Ati ariko se ubu icyo gihe abantu bari bakiri mu nkambi muri Kongo na hehe, atuba macinyuza aho bageze wa, ati macinyavaho indwara zijyaho, ati biki byose. Ati ngiye ukuriya rero ko Imana igira ite ihori hoze. Nguko ukuntu rimwe na rimwe twarwaye mu miterere yacu, tukabagenda tunatakaza n'ikintu cyo kumenya impuhwe z'Imana. Yesu yabwiye umuntu bamuzaniye bamucira urubanza ngo nuko yafashwe asambana, ababwira ngo iki? Utaracumura, utarakora icyaha ngaho namubanza iki? Ninde muri mwutari umunyabyaha? Ariko ibyo nanone ntibyabujije ko umunsi umwe ndimo nigisha muri paruwasi imwe, undi muntu yabajije ikibazo kutubwira kwicuza no kwihana ubundi abishe abantu hari icyaha bakoze. None se ku Imana ari rwo yari yarabandikiye ko buri wese agira urupfu rwe n'urwandiko rwe, ubwo se hari icyaha bakoze ko byari ngombwa? Umwe arimo aratekereza ko kumererwa nabi kwa bamwe ari inkuru nziza, undi arumvamo ko urupfu rwa bamwe ari urwandiko n'ugushaka kw'Imana. Tuzarwara tugereze ryari? Ninabyibuka hari mu gihe mu turere twa Ruhengeri na hehe hari ibihe by'ibibazo by'intambara, aravuga ati igihe dutangiye amasengesho yo gusabira abantu ngo akarere nako kagira amahoro n'iki, aravuga ati ariko araza aravuga ati kuko twumvira no mu myumvire ikomeretse, araza ati cyakoze ariya amasengesho mwatangiye ni ngombwa. Ati none se ko ibirayi n'amashu nyine bigiye guhenda? Ati ni byiza ko musenga kugira ngo koko ibirayi n'amashu byongere biboneke, kubera ko murabizi ko n'uturere nitwo tugiye muri rutundi. Ati naho ubundi inzara yagira ite yatuma? Ntababajwe n'urupfu rw'abantu barimo bapfa, ababajwe n'iki? Nuko ngo bawe bavandimwe, nimushake iyobokamana ry'ukuri twubakiraho ubumuntu bwacu. Ubumuntu nibitashoboka no kuba uwa Kristo ntibizakunda. Na jambo yigize umuntu yinjira mu mateka y'abantu ahura n'ibibabaza muntu, si we wa mbere wavutse agatotezwa kugeza igihe agiye kuvukira. Bikira Mariya akoze urugendo rwo kujya rumunazamunaniza kugira ngo ajye kubarurwa, ntiyahuye n'ibikomere by'amategeko n'ubuyobozi bubi. Avutse se byagenze bite?
ntabwo yahizwe kuva akiri uruhinja kugeza igihe batanze itegeko ryo kwica abana bose bavutse kugeza ku myaka itatu. Sebwo mutekereza ibikomere bya Yesu wakuza akajya abona nta muntu n'umwe wo muri generasiyo ye, kubera ko abana bose b'abahungu barishwe. Nimutekereze si we wahungiye mu Misiri ariho abasokuruza be bari barahungiye. Nimutekereze aho yaje agatangira kwigisha inkuru nziza bakamutuka, abantu bangana iki bakomerekejwe n'ibitutsi. Umuntu yanyise inyenzi, yanyise inzoka, yanyise igipinga, yanyise igicucu, yanyise ikigoryi, yagize ate we bamwise na Belzebuli umutware wa roho mbi. Abo yagiriye neza ni mangahe muri mwe bakomerekejwe n'abantu kubwira ngo namugiriye neza iwacu warabanaga bagize gute? Ubwo nyine byararangiye, ineza ubwo ikagushiramo. Abo yagiriye neza si bo bahindukiye bati nabambwe nabambwe, ariko ahasesekariye inzara dutoza ni iyi ngiyi ari nayo nkuru nziza mbazaniye. Aravuga ati roho wa nyagasani arantwikiriye kugira ngo ngeze inkuru nziza ku bantu bose. Igituma umuntu agira inkuru mbi ni ukubera ubukene, ubukene bwo kutamenya icyiza. Aba bose sinabibabwiye ari urwenya, ahubwo iyo mbibonye ndavuga ngo uriya muntu ni iki umuntu yamufasha. Imbere y'ibibazo abandi baduteye ni twibaze icyo twabakorera aho kureba ngo uvuge ngo bigize gute birarangiye. Nagira ngo rero Yesu uwo nguwo ni uzaza agakiza kugeza n'aho akizanwa na bamwe mu bicanyi. Uwaciwe ugutwi akagira ate akagusubizaho. Nimutekereze abantu mu mitima yanyu mutakivugana nabo. Nimutekereze abantu muvuga ngo narazinutswe. Nimutekerezwe ko no gusubiraho wakomerekeye bikugora, ukavuga uti iby'u Rwanda n'abanyarwanda nagize gute? Narabyibagiwe ku buryo hari n'ahantu najyaga nyura bati yeye batuvuye mu Rwanda, kuba uvuye mu Rwanda si ubwo woherejwe nande, si ubwo ugize gute, si ubwo urashaka iki, si ubwo uracyahakora iki, n'ibindi n'ibindi. Birashoboka ko ahura ariho nyagasani agukeneye, ariko naho menye icyo uhamara, kuko niba Imana yarahakuzanye ukaba ntacyo urahakorera yakuzaniye izabikubaza. Naho rero Yesu n'abamushyize ku musaraba, nimwibuke ko uwa mbere akingurira ijuru ari uwo babambanywe. Niwe wa mbere abwira ati uyu munsi turi kumwe mu bwami bw'ijuru. Nimutekereze ko umuntu wa mbere yiyereka yazutse ari wa mugore wari ihabara Mariya wari wuzuye ibyaha Madalena, ahinduka Mariya wuzuye inema ubu umuhamya w'izuka. Aho icyaha cyari kikurimo uyu munsi inema y'Imana irahatangirira. Aho wakoze ibintu byinshi ukavuga ngo byanshyize no ku musaraba, byanshyize no ku musaraba, uyu munsi wa musaraba wari uriho ugiye kuba isoko y'agakiza. Nagira ngo romba z'aba bagenzi banjye kugira ngo muvaho nimundebere. Dore nuko ibintu bigenda, murabigenza mute? Muribohora. Hanyuma se niba mwibohora mwabikoze. Niko dore nguko ukuntu abantu baheze mu mugozi wo kubwira ngo nibyakozwe naba naba, tukagumana ibyo muri 50, ibyo muri 70, ibyo muri 60, ibyo muri 94, ibyaryari iby'abazungu, iby'abirabura, iby'ijyanwa bunyago, tukaguma hehe? Hanyuma rero nkasubiye si wanyu mukagenda dore. Nuko ngicyo rero nimwongere mugire amahoro. Nagira ngo ari ayo mahoro kugira ngo asendere mbereke ko ngiye gutanga urugero rwa nyuma, mbereke uko bigenda kugira ngo ayo mahoro tuyagire asendereye. Ngwino
kwino hano nabonye undeba cyane ye ndetse murabona uyu mugabo ubu ngubu aje yigenza hano umutwaro yikoreye sibyo none rero kwino hano wait agiza atya agiranye ibibazo giranye ibibazo n'uyu murababona mwaramukomerekeje ya rero nitutababarirana dore uko bizatugendekera reka nkubwire ngo Damaseni yagukomerekeje ngaho muheke muheke umugendane umugendane urabyumva umugarukane urumva umeze ute urumva umeze ute araremereye umerewe nabi wamushyize hasi se abantu mwikoreye mwabashyize hasi ko muvunikira ubusa nimurebe abantu muhetse uko bangana iyo umuntu agukomerekeje akakugirira nabi ukanamugororera guhora umuhetse mukaba mwararenganye imipaka yose wazanye ukaba umugendana ahantu hose ninde ugira ute uvunika ni wowe ni wowe kubabarira ni ukurekura uwo mutwaro uwo muntu ukamushyira mu mpuhwe z'Imana ni ukwibohora wa mugozi yakuzirikishije ukagenda ukawushyira ku musaraba wa muntu agasigarana nande na Yesu ni ukwemera ineza igatsinda inabi ikibi kigatsindwa n'ikiza urwango rukimukira urukundo iyo umubohoye ukamushyira hasi asigara nawe yibaza hanyuma wamara kubohoka ukongera ukagenda ukajya iwawe nawe akagenda agakomeza ubuzima bwe nimubabarirane uribaza uteze ngomba kubabarira umuntu yansabye imbabazi ngomba kumubabarira se atarareka no gukomeza gukora ibibi ngomba kumubabarira se yabiheraho akajya nyishimaho n'ibindi byinshi imbabazi nubwo zitabuza ubutabera gukomeza kuko na wa wundi warashe papa Yohani Paulo wa kabiri yakomeje igihano cye cy'amategeko bijyanye n'icyaha yari yakoze ariko papa yakomeje kumusura
murabizi yakomeje kumusura yagiye kumubabarira muri gereza hari umubyeyi biciye abana be umwana we umwe noneho aragenda abwira mu rukiko bagiye guca yari afite abana babiri uw'umukobwa yari yarishwe n'umufiyanse we uwibwiraga ko ari umufiyanse we niwe wagiye aramwica akaba yaravugaga ko kumwica ngo yabitewe n'uko yumvaga atizeye urukundo rwe ko ashobora kumuta mu gihe bari bagiye kumucira urubanza babajije ababyeyi b'icyo batekereza ababyeyi b'abakristu bari bamaze igihe basenga baravugaga batari Yesu yakora iki basaba ubucamanza ubutabera ko babemerera uwo mwana yari imfubyi ntabwo yari yaragize umuryango bari babana bagiye bakabatwara bakabadopta ababyeyi bishyira mu mwanya w'ababyeyi b'uwo mwana bari no mu mwanya w'ababyeyi bapfushije ariko baravuga bati noneho ubu turasabwa kugira ububyeyi bw'Imana nubwo turi abantu basaba ubutabera bati turasaba ko mwamuduha akatubera umwana n'ubundi dusigaranye umwe bakaba babiri kuko n'ubundi kumuhana no kumugirira nabi ntabwo biri butume wa wundi wapfuye agira ate agaruka ni mu muduhe tumufashe agomba kuba hari ikibazo yagize mu buzima bwe atigeze abonera igisubizo turebe icyo twashobora kumufasha mu minsi dusigaranye kugira ngo nibure ejo heza ejo he hazabe heza abacamanza ntibabyumva babazana murumuna w'uwo mukobwa wari wapfuye musaza we baramubaza bati urabyumva ute umwana ati nanjye sinishimiye gusigara ndi njyenyine nibura mbonye undi muvandimwe akaza nkajya mbona mu rugo iwacu turi babiri byanezereza niba yemeye ko kuko tumwadopta nabyishimira nimutekereze ko aho urukundo rwa roho mutagatifu rwageze ibintu bihinduka ukundi ubona urumuri rwa rundi twatangiriyeho ubona urumuri urumuri rushobora kwandika interuro abantu batari bamenya itari yanandikwa kuri iyi si turabyumvikana itari yandikwa kuri iyi si narangiza ku buhamya bw'umuntu nawe wacu biciye abana bane aragenda arangije nyuma y'igihe umunsi umwe ari mu isengesho nk'iri twari twagize umunsi w'ubutayu ari kuwa gatanu mutagatifu aza kumva mu mutima we ngo ijwi rimubwiye ngo yari yumva avuga ati Yesu urabizi nzagukunda ntawe nzagirira nabi ariko yari azi neza umuntu wari inshuti wari umuturanyi bari barakundanye akaba yaraje amwambura umwana we umwe amumukura mu maboko akavuga ati abantu bose nshobora kubabarira ariko uriya sinshobora muri icyo gihe cy'ubutayu twagombaga kwicara tugategereza ko Imana ituvugisha burya gutega amatwi iby'abantu bavuga biroroshye uzagira umwanya wicare ubwire Imana ikugenderere kuvugisha ishobora memu kugusaba impossible ariko impossible ku bantu c'est possible pour Dieu rien n'est possible à Dieu nta kinanira Imana agiye kumva yumva hahandi yicaye mu butayu yumva ijwi riramubwiye ngo naka ushobora kumubabarira wa muntu atifuza kuyababarira avuze induru arongera yumva bwa kabiri mubabarire naka ushobora kumubabarira ni imbabazi Yesu yamusabaga zo kubabarira uwo muntu burya imbabazi dusabwa gutanga ari twe zikomotseho turanazibura sibyo ariko hari igihe Yesu azigusaba izo mbabazi z'uwo muntu menya ko aka kanya wa muntu bigoye ni Yesu bikwisabira ubwe
ashobora kumubabare ari Yesu bimusaba ni Yesu icyo giye wabimusabaga Yesu akaba uwo muntu ukeneye imbabazi akaba n'uwo muntu utanga imbabazi akajuwa les deux personnes arangije avuza induru arataka arabanza abwira Yesu atoya ntago mbyemeye ariko byarangiye abwira Yesu ati ndabizi ntabikoze kandi ubinsabye nta yandi mahirwe yanjye nyagasani ndemeye ndababariye arabyemera agiye kumva yumva agize imbaraga zidasanzwe yumva agize amahoro adasanzwe mbere yarwaraga igifu kirakira mbere yaratangiye gusa n'umuntu watangiye gusaza yumva ubuzima nta kigenda yumva agaruye iki ibuyanjireme imbaraga ziragaruka roho mutagatifu abona hajya erega hari igihe tumuhamagara ngo ngwino ariko agasanga inzugi zigize zite ati ndaza njya hehese hari agashusho keza berekana ka Yesu komanga ka kandi Jean Apocalypse 3:20 je crois cyangwa 19:20 ngahandi ku muryango ndiko nakomanga hari gihe rero bayerekana ku gashusho Yesu komanga ukabona mu nzi imbere harimo urumuri umuntu akamurebera mu kadirishya avuga ngo iki kugenza we ndakizi akabanza akareba uwo ari we naha mufite twa tuntu tuba mu miryango ubanza ukareba uwo muntu ukomanze tutahanye gahunda ninde nagira ngo mbabwire ko Yesu akomanga nta gahunda mwahanye arakomanga akakubwira ati kingura hari n'igihe umuntu akingura akaguma muri saro akamuheza muri saro Yesu arakubwira ngo ndashaka kwinjira mu nzu hose nuko hanyuma rero amaze kubabarira yumvise agize imbaraga atangira kugemurira abantu bari muri gereza atangira kubagemurira atangira kubitaho abantu ntibabyumva hanyuma ikintu gitangaje wa muntu umwe mu bamugiriye nabi yaje kumwandikira ibaruwa aho yari muri gereza aramubwira kuko imbabazi ze zamenyekanye ahantu hose nawe zimugeraho icyo nawe aza kwemera icyaha agisabira imbabazi leta muziki wacu higeze kube n'ibintu bya gacaca byo kurekura abantu bemeye icyaha we yiyemeje kugumamo avuga ati umubiri wanjye ugomba koko kubabara ku mpamvu y'ibyo nakoze ariko umutima wanjye warabohotse ntegereje agakiza kandi warakoze kunkingurira ijuru nzi ko tuzabonana imbere y'amaso y'uwaducunguye reka ndangirize kuri iyi nkuru y'umugabo wumvikanye n'umugore we barabakene cyane baza kumvikana korora itungo tungo rero bari bafitiye amafaranga baragiye bagura kana k'intama umugabo rero niwe wagombaga kujya kukazana afata igare aragenda ajya ku musozi hakurya iyo nkwajya sinzi Montreal asubiyeyo aragenda arakapakiye arakazanye aza yishimye cyane ariko kwa kunda abagabo b'iwacu bakunda agatama aravuga ati ndanyura ahantu ku musozi mbanze ngire nte mbanze nihembe nanakoze imwe na rimwe nuko hanyuma amaze kubikora aragenda aratira abantu bari kumwe mu kabari ati mwajyaga munsuzugura ngo nta tungo noroye kuri uyu musozi saba afite intama ni wangahe atangira kubaratira intama barabyumva nabo bigira inama aragenda ya ntama barayimwiba bayikuramo mu gikarito yari irimo bashyiramo akabwa bashyizemo imbwa rero intama bayi umugabo araza yegura igare abaragiye hafi no kugera iwatangira gukubita akavugirizo kugira ngo atanumvishe umugore ko yanyuze ahantu nyine murabizi ko icyo gihe ushaka amagambo ariko
kutabanguka ngo kuri ibintu biri hariya ku kwigara urabona igihe nananiriwe ariko mwagiye mumenya ko nuko mugore arihuta cyane vuba na bwangu yari afite amatsiko menshi murabyumva abafunguye ikarito abona ikibwana kirimo aho ngaho umugore avuze induru ati bamane uyu mugabo ndamugira nte induru ariho umunwa mugabo abyumvise ati bitese natwumvikanye intama hari ubwo nakubwiye kujya gucirira imbwa ntabwo ari nk'imbwa zinaha z'iwacu zo barazicirira zinaha zo zirahenda abantu barazigura hanyuma umugabo araza yikubise amaso abona koko harimo iki harimo imbwa abararakaye asubiyeyo yumva agiye guhangana na wa muntu aragenda ahageze asanga ageze kuri ka kabari yongera yumva inyota arongera aricara kugira ngo atange abagabo anabwire ba bantu yaho yanyuze ati muzandukiranure nimwumva nitugera imbere y'ubucamanza nababwiye ko navuye hano mpanyura mbabwira ko nabonye intama kandi nayishyuye none umugabo yampenze anshyiriramo imbwa ntabwo yari azi uko byagenze barebye uburakari afite baravuga bati uyu mugabo ubwo ashyizemo nabi amaze no kunywa akantu aramuhitana ati mureke dukize uriya muntu barongera baragaruka baramujijija bamusubizamo iki ka gatanu araza nanone yegura igare arakomeza ageze kuri wa muntu atangira kumutukira kuri umugabo araza atari ko se wa mugabo urinda unuka ko naguhaye intama igiciro cya mbwire ngo usubize amafaranga yawe ndatoya wampaye imbwa araza arongera arabumbura icya gikarito ati asanga harimo intama ariko se umusozi umwe intama imeze iti umusozi umwe iraba intama yagaruka kundi ikaba ikibwana cy'imbwa none hatangira kubwira ya ntama ati mva rero wa ntama we hitamo kimwe b'intama cyangwa ub'imbwa bigira inzira nta kubamo hagati na hagati gusa uragenda umvugisha menshi none rero bavandimwe duhitemo uri umuntu b'umuntu w'ibikintu w'ibinyamaswa uri se umukristu wa kristu kwibivanga n'ubupagani ese uzajya uba umusozi umwe urusengero w'umuntu nugera hanze bimera nka wa mubyeyi wa yajyanaga n'umwana yabona ahandi hari amazi y'umugisha umuryango wa kiliziya umubyeyi agakoramo ariko akaba yari afite kamera idahinduka abantu bose bamuzi ku buryo n'abana be bahoraga babimubwira ariko kugenda nyine kwa kundi n'umunya tugende gusenga nuko asengera kuri kamera ariko yanze gupfa noneho rero umwana aza kumubaza kuko ntiyari azi ibyo ari byo ati ese mama iyo winjiye mu kiliziya ukora hariya wasohoka ukongera ukahakora bigenda bite nuko umwana ati nyina areba ati ese ubu ndavuga ngo iki ati urabizi ati nibyo mu kiliziya iyo winjiyemo ntawuhajyana ibyaha iyo nkuzemo hariya mbisigamo nataha nkabikura nkabitahana urabyumva none ngo hari undi mupasiteri rero wari mugufi cyane akigisha abantu bagafashwa noneho rimwe rero ariko aragira araza ngo aravuga ngo abwira abantu mu rusengero ati rwose abantu b'abanyabyaha cyane baremerewe nimwigire imbere muze babasengere noneho agiye kubona abona umugore we niwe uhagurutse mbere noneho pasiteri atoya madamu navuze abanyabyaha n'abanyabyago ntabwo ari wowe ntimukitiranye ibintu ndabizi ko ukunda amasengesho ariko nabwiye abanyabyaha n'abanyabyago arongera bwa kabiri abona niwe uhagurutse
ageze ubwa gatatu aragenda aramwegera aramubwira ati umva abwira abari aho bose kuko bari babibonye arababwira ati umva ubu nanjye nibwo menye ko ngomba guhinduka ngira ukomera ndi imbere yanyu ubwo nkagira n'ukomera ndi mu rugo umugore we rimwe ngo yari yaragiye amukore kuko kubera ko yari mugufi cyane hari akantu yahagararaga aho yari mu rusengero nk'aka kandi abaririmbisha bahagararaho kugira ngo babone abantu bose ngo umugore we rimwe yari yaragiye aravuga ati ariko umugabo wanjye yari mu rusengero avuga amagambo meza iyo ahagaze hejuru ya kariya kantu yuzura umwuka rimwe rero aragenda agashyira mu muryango aragakoresha mu bacuzi arangije umugabo agiye gutaha asanga kara umugore iki kintu wanese mu muryango ni iki undi atoya ati ndagira ngo ujye winjira uhagaze kuri aka kantu kuko mbona iyo ugahagazeho wuzura umwuka ukavuga ibintu uwo munsi rero abwira abantu ati ubu ndabyumvise bya bimenyetso byose imana yari yarabimpaye sinabimenya ariko ubu ngomba guhinduka ntimuze rero kumerera nk'umuntu utarumvaga munsi umwe inyamaswa zandika itangazo zitikirazira ko hari umuntu urenga aha iyi ni zone y'inyamaswa noneho ziranabitangaza ku maradiyo yose inyamaswa ko zifite zone yazo hato hatazagira umuntu uzisagarira cyangwa zikamusagarira zitwaje mugabo rero arabyumva arabisuzugura tafe inyamaswa inyamaswa nyine ageze imbere ziramufata abona zimwirunzeho icyarimwe buramwica asanga nta n'umuntu uri bumutabare kuko inzovu zarahindaga imvubu zikagira ibiki nuko ziravuga ziti ariko igihe wahereye abantu mudusuzugura reka turebe icyo tuguhanisha tuzabanza tukureke tukugumishe hagati yacu tujye tukwihorere gusa zagenda rero zigiye rero umunsi umwe kuko zagombaga guhiga zimurindisha bakame bakame rero ziti bakame usigare kuri uyu muntu bakame iramureba karamureba kabakame ariko kati burya rero uhora ugenda unaganitse murabizi bakame iwacu bazitwara unaganitse amatwi buse irareba iti byanze bikunze n'ubwo bavuze ko ntacyo tuzagukoraho ngewe ndashaka icyo nkuryaho iragenda rero imukuramo amatwi irayariye inyamaswa zije zindi zisanga hari amatwi haravirirana vuba na bwangu bakame bayishyira imbere bati turagucura urubanza bakame itariko murambeshyera uyu muntu ntacyo namukozeho bati biragaragara ko nta matwi afite bakame iti nta nayo yigeze igihe twavugiye iyo ayagira aba yarumvise bityo ntarenge ku bintu azi ko byari kumugirira nabi ngo abikore nta matwi rero yagiraga bakame itsinda ityo bukeye zirongera ziti wenda iby'amatwi imenya bivuyeho ibiraje noneho imutera iki iravuga iti noneho usigare umurinda noneho zije nanone zisanga bakame irareba itariko simve ko utagiraga n'amatwi n'amaso ntayo ufite imukuramo amaso inyamaswa ziti nanone ziraza ziti noneho bakame nturengurwa none bakame itariko nuko mwebwe mutabe ubuze ko mwe mubona ko iyo mugeze aho abantu bari muhamenya muhabona mukahamenya mukahirinda mukagaruka muri zone yanyu iyo uyu muntu abona ubuse aba yarayobewe
yagira ibyo twavuze agire we ubwenge ntibunagira gute ntibunamuha ko ibintu ari bibi ko ageza mu bihe bidasanzwe ngo amenye icyo akora nuko ngo kuko byagenze muragira amatwi Yesu ati ufite amatwi nagira ate yumve ufite amaso agira ate abone murakoze nagira ngo mvuge ku ngingo imwe nari kurangirizaho mu nyigisho ya mbere yamaze umwanya munini ako ntabwo nari kurangiza ntavuze ko buri kintu cyose Imana yaremye yarangizaga irangije kurema ibyo yaremye byose hari igikorwa Imana yakoze nagira ngo tugaruke kuri rya jambo hanyuma mvuge ingingo ya nyuma hanyuma nyuma turasangira ubuhamya ubwo ko ibyo Imana yari imaze kurema ibinyabuzima kugira ngo byororoke kugira ngo bigwire kugira ngo hari ikintu Imana yakoze abantu imaze kubarema hari ikintu Imana yakoze ngo ni mwebwe ntegereje ko munsubiza yararuhutse se ntabwo hari ikindi mushakishe nabivuge cyane mu byumve urakoze Imana yararemye irangije itanga iki umugisha ngiye kuvuga ku mugisha umugisha abantu batakibuka batakizirikana rimwe na rimwe cyangwa se batakaje uwo muco ndabyibuka abo twari kumwe ejo bundi nabahaye ubuhamya bw'umuntu wari umaze gukuramo inda inshuro 12 yari yarashatse mu muryango iwacu hari abantu bagikora ibintu by'imihango ya gipagani bakemera ibintu by'amashitani yashatse mu muryango wimitse za nyabingi n'ibindi baramubwira rero bati umuhungu wabo yari yaranze kuzigaragira barangije rero n'umukazana asha n'umwana uhavu uwo mukazana nawe araza nyine kuko bose basengaga biyemeza gukomeza gusenga bagasabira umuryango ariko uko batazigera bakora iyo mihango inyuranyije no kwemera ariko iyo babyeyi baramubwira bati urimenye kuko ntabwo uzigera ushyira ku ibere koko rero yahoraga akuramo inda murumva inshuro byamaze abiheba bariheba ariko ikintu gikomeye ntabwo bigeze batezuka mu kwizera Imana biringira kuko byagenda kose niyo bapfa batazigera bakora ibinyuranyije n'ubushaka kw'Imana izo mbaraga z'ukwemera ntabwo ari umuntu uzigira uzishakamo umunsi umwe rero aza gusama inda ye nyuma y'izo nshuro yigira inama yo kujya gusaba umugisha yanda ajya kuyihesha umugisha aragenda asaba wari umunsi abapadiri ubundi wacu bagira umunsi wo kwakira ibibazo by'abakristu aragenda atonda ku ntebe nuko abarinjiye padiri ati ikibazo cyawe undi ati nta kindi njyewe mfite ibibazo bimeze gutya na gutya nje gusaba umugisha w'Imana kuri uyu mwana nasamye padiri koko amuha umugisha arangije kumuha umugisha kandi aramubwira ngo umwana navuka amazitwe Emmanuel nguwo umwana wa mbere wabayeho nyuma ye havutse abandi batatu abyara abana bane uyu munsi arashaje ariko ubwo buhamya tumusaba kubutanga kenshi ababyeyi babonye ibyo bibaye baravuga bati yewe ya nyabingi
tubonye ko hari ikindi kirusha imbaraga nabo barahinduka ku buryo bapfuye babatijwe baramaze no gusezerana baragarukiye Imana ntabwo ari kenshi tubona rero agaciro k'umugisha umugisha ni ikintu gikomeye kera ababyeyi babyaraga abana muri mwe harimo ababyibuka ukaba utarahagurukaga iwanya ababyeyi batabanje kuguha iki umugisha ugiye ku ishuri ugiye hehe ukabanza ugasaba umugisha ugatanga ndetse aba imugisha yarinda mu kanyo abantu baramukanyaga gira umugisha uhorane umugisha Imana izaguha umugisha abantu bakifurizanya umugisha kandi bakanawutanga uyu munsi dusigaye twumva ibintu byose kuko cyane cyane ndabivuga kuri mwebwe muri hano iyo umaze kubona uri ahantu hari ibintu byose kandi ibyo ukeneye ukabibona wibagirwa ko nibyo wabonye ari iki ari umugisha w'Imana urageraho ukabyibagirwa niyo mpamvu hari abantu tubona inaha bakubwira ngo Imana se ngo nyikeneye wiki Imana nyikeneye wiki nyikeneye wiki nyamara twarabibonye ibyago tumaze igihe tubona hirya no hino umwuzuru ukaza ukibasira ahantu umuyaga ukaza ukabusenya ibintu bitabarika n'ibindi inkongi y'umuriro ugatera kandi bikibasira aho hantu hari imbaraga n'ubushobozi bwa muntu twari dukwiriye kubitekerezaho nagira ngo rero ngaruke ku mugisha ugaragaza ko agaciro Imana yahaye ibiremwa byayo imaze kubirema Imana yabihaye umugisha nimwororoke mwabibonye mwororoke mugwire mukwire isi yose tubibona muri mu murongo wa 22 w'igitabo cy'intangiriro Imana ibiha umugisha iravuga iti nimwororoke no kororoka burya ni umugisha w'iki w'Imana murumva ko umugisha ubanziriza kororoka ubu ngubu abantu basigaye bashaka gukora ikintu mbere y'umugisha w'Imana turabyumvikana abantu bashaka kubana kubera ko bumva ari uburenganzira bwabo mbere y'umugisha w'Imana abantu bashaka gutunga no gutunganirwa mbere y'umugisha w'Imana nagira ngo mbabwire ko gutunga ntibibura wenda hari n'abatunze byinshi ariko iyo utabifitemo umugisha ibyo utunze byose bishobora kukuviramo impamvu y'amarira n'agahinda kurenza twaduke ubonamo umugisha kandi tukakunyura nagira ngo mugaruke ku mugisha mumenye ko Imana ibyo iguhaye iyi ni verse ya 22 ariko nimugera kuri verse ya 28 Imana imaze kurema muntu ikabarema ari umugabo n'umugore nta mpano ya mbere Imana yabahaye ni iki Imana ibaho umugisha ibindi biza nyuma nimusoma uko ibintu bikurikirana ibindi biza nyuma irababwira iti nimwororoke nanone kororoka bije nyuma y'iki y'umugisha bibe impamvu y'umugisha ibegurira isi n'ibindi biriho byose ngo babitegeke nabyo bibaberemo iki umugisha nagira ngo mwongere muri muntu umwe rimwe agaruke kongera kuzirikana uyu mugisha nyagasani yaduhaye kandi akaba ari ikintu gikomeye Imana yaduhaye yadukoreye Zaburi ya 66 Psalms 67 murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 8 Imana nitubabarire kandi duhe umugisha itwereke uruhanga rwayo rubengerana kugira ngo ku isi bazamenye ko ari wowe ugenga n'amahanga yose amenye ko ari wowe ukiza Mana yacu imiryango yose nigusingize imiryango yose nigusingiriza icyarimwe ubutaka bwacu bweze imbuto nyagasani Imana yacu
aduhunda cyo imigisha. Imana ni duha umugisha kandi yubahwe n'isi yose aho iva ikagera. Muribuka aka karimbo kavuga ngo Imana yaduhaye umugisha yuzuze isezerano ryayo itugira abana bayo muri Yesu Kristo. Nagira ngo mwongere mugaruke uyu munsi mube nk'ibiremwa, buri muntu wese yumva afite iki umugisha. Hari umuntu wari ufite wahoraga asabiriza akagenda buri gihe yumvaga ubuzima bya bindi bakubwira ngo erega ubwo waravumwe cyangwa ngo ubwo ibyawe niko ngo ni rwo rwandiko, ntabwo nzi nzandiko mwandikiwe urabyumva, ntabwo nzi kuko hari iby'abantu bakubwira ngo ni destin ngo ubwo ni urwandiko rwawe ngo ubwo nyine ngo niko byagenze ngo byemere utyo. Njyewe izo nzandika aho zandikirwa ntabwo ndahabona, kuko naje gusanga Imana yandikisha urutoki rw'impuhwe zayo no mu musenyi imbere y'ibyaha byashoboraga gukurikirana umuntu, abantu ntibamenye icyo ibyo Imana yanditse bivuga cyangwa babisoma buri wese akumva ibye. Ariko nagira ngo mbabwire ko ikintu kinezeza Imana nuko tuyibona nk'umubyeyi udukunda kurenza uko twayibona nk'umubyeyi waba yarahaye amahirwe bamwe abandi akagira ate akayabima. Ibyo bintu bishoboka bite? Ibaze. Ejo hari umuvandimwe wa telefonaga ari mu Bubiligi, twakoranaga dufatanya mu butumwa aho nje nturutse mu Bubiligi, kubera ko yari amaze igihe kinini asaba ibyangombwa akaba yarabibuze yemeje gutaha asubira mu Rwanda. Noneho abantu bamwe baravuga bati yo ubuze koko Imana iguhoye iki ko wayikoreraga ko yabonaga ko tugiye dufitiye akamaro, mbese murabyumva ibisobanuro byacu. Ariko ikintu nashimye muri we cy'ukwemera gukomeye sikuba ko atari n'ababibura koko bagakomeza bagategereza, yaravuze ati ubu kuri njyewe n'ubu buryo Imana yampaye kuza hano ndahabona ndaruhuka nkoze ubutumwa nashoboraga kuhakora, ariko icyerekezo wenda Imana irimo impasi iki nubwo aribyo nashakaga, ariko icyo Imana ishaka nicyo nshima ngo uwo umugisha. Ntabwo umugisha ari ukuvuga ngo byanze, no mu cyanze hashobora kuba harimo umugisha uyigaragaza mu bundi buryo. Nibyo mubona mu Banyefezi umutwe wa mbere umurongo wa gatatu Ephesians 1:3. Nihasingizwe Imana se umwami wacu Yesu Kristo, iyo yadusakajeho imigisha y'amoko yose ituruka kuri roho ku bwa Kristo. Ubwo ibyo murabyumvise ngo yadusakajeho iki imigisha y'ubuhe bwoko se y'amoko yose. Mu gifaransa sinzi ufite bibiliya y'igifaransa, dusomere Ephesians 1:3. Amen. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Murabyumva? Imana yaduhaye imigisha y'ubwoko tutsort n'umutuntu dutoya, turabyumvikana? Noneho nabahaga inkuru rero y'uwo muntu wasabirizaga, hanyuma igihe kimwe rero umuntu amunyuraho avuye mu nyigisho nk'uku, ndatekereza abantu muri buhure nabo, aramwitegereza asanga kwa kundi yahoraga asabiriza, urumva burya iyo umuntu yaheze mu kibazo hari n'ukuntu adeveropa karakteri y'icyo kibazo. Nuko agiye kumva yumva umuntu aramuhobeye, aramubwira ati ufite umugisha, wahawe umugisha, noneho ndarikanga. Ubu kuko yaramenyereye icyo abantu bagira gute bamujugunyira, yumva undi we ntacyamuha ahubwo atangiye
hari iyo umuntu akubwira ibintu iwacu kubera kubana n'abantu rimwe na rimwe bafite ibibazo bitandukanye hari ubwira ibintu arangiza ati ibyo se wabirarira ukumva arakubwiye aricyo ati ibyo bijyana ati ibyo se wabishyira ku nkono ugasinzira nuko nibyo koko hari igihe amagambo yacu agurikira ahantu ariko hari n'igihe usanga dukeneye kuyaherekeresha ibikorwa sisi kuba ko atari byo hari igihe tuba intyoza mu magambo ariko mu bikorwa bikabura ibyo nabyo ni ukubireba ariko icyo uwo muntu yamuhaye ni kimwe gikomeye yaramufasha aramwumva yumva koko hari umuntu umufasha nyuma y'igihe kirekire abantu bose bashoboraga kumuha imfashanyo ariko ntawe ugize ute ntawe umukozeho mwarabibonye buriya hari igihe contact nayo igira ite mwarabibonye umuntu akagira intimba akakenera umuntu umukoraho ukubwira ati humura wigira ubwoba turi kumwe ugasanga ayo magambo usanzwe uyumva ariko uwo munsi afashe ireme kubera ko akuremye muri ubwo buryo bitewe n'inshurajemo noneho arangije rero icyo yakoze ni iki aramubwira ati ndeba undi aramureba nta kintu mfite ariko hari ikintu nshaka kukwibutsa kandi wowe ufite ati ubukungu bwose isi itunze bukurimo noneho ndaravuga ati ibyo bisobanura iki kubera ko Imana yaguhaye umugisha w'ubwoko bwose nuko ko ibintu byose ushobora kubigira ute kubigeraho nimurebe ukuntu turi limite mu bintu bimwe na bimwe kuvuga ngo ntibishoboka iwacu tujya dukora ama retraite ya guérison ugasanga nk'umuntu araje akinjira mu bintu akatangira akakubwira ati dongo tugira igihe cy'amarejime ariko kubera ko iyo retraite rero kubera ko ahantu nakoreye igihe kirekire uburyo bwo gufasha abantu bwabaga ari uburyo buciriritse nta biryo bihambaye bihari murabyumva bishyiraho uburyo buciriritse kugira ngo uzafashe abantu benshi none umuntu akaza akagutangira kukwereka amarejime menshi y'utuntu aziririza ibintu aziririza byinshi ibi ngibi simba irya ndwaye igifu ndwaye mu nda ndwaye ibi ntererije bigira gute nuko iyo dutangiye kwigisha inyigisho y'umugisha kugira ngo tuzagire ibibazo bikeya rero mpera kuri iyo nyigisho mpera kuri iyo nyigisho kuko mu nshuro ya mbere wateka inkono nka 50 ntibaze hano hari abantu bamwe baziririza ibi abandi bi abandi biriya abandi biriya ugeraho ugasanga noneho iyo wabyiziritseho nabyo birakuboha bya bindi biratuboha wa mwabonye wa mugozi noneho utangira ubereka ko Imana yahaye ibintu byose umugisha noneho ugatangira ukamubwira uti nawe gifu cyanjye singiza nyagasani yaguhaye umugisha nawe kanwa kanjye singiza nyagasani yaguhaye umugisha nawe wantoryiwe ntaryaga Imana yaguhaye umugisha noneho ukaza kubona tukaza gutangira tutangira dukora ruwanje yo gusingiza Imana amaguru yanjye nagusingize amaboko yanjye umubiri wanjye icyo ndicyo cyose amaso yanjye ijwi ryanjye amazuru yanjye amatwi yanjye urugahanga kanjye inda yanjye byose nibihisingize nde nyagasani wowe ubwawe wakumva wabaye igisingizo kandi ukamenya ko Imana yakuremye yaguhaye iki umugisha itakuremanye ibyo bigeragezo byose wahuye nabyo ukongera ukamenya ko uwo icyagukomerekeje cyavuye mu cyaha cyangwa icyago n'ishyari rya sekibi uwo munsi ukamenya ko Imana ikugarura uyu mugisha ukajya kubona ukabona rero za ntoryi bya bishyimbo n'ibindi ukabona kuko ubyumvamo umugisha w'Imana warangiza ukabirya ukaza gusanga umuntu arakubwiye ati nta biryo biryoshye nk'ibi nari narigeze mbona kubera ko Imana yabihaye umugisha
ngiye kimwe twagiye mu butumwa ni paruwasi y'ahantu tujya dukora ubwo butumwa tukagenda tukajya mu giturage ahantu kure noneho turagenda twari kumwe n'umwana wo mu mujyi Kigali nyine babandi babana basobanutse niko mubyita nuko abiwacu barakubwira ngo nabana bo mu bisubizo none wa mwana ariko yakundaga imana araza rero nari ndi mu nari nshinzwe ishuri ry'abajene kubafasha muri formation turabajyanye rero mu butumwa tugiye ahantu hitwa Karambi na Nzuki murahazi ni wanyu ahantu Nzuki na Karambi ni mu turere tugoranye cyane noneho turagenda rero tugiye muri ubwo butumwa twagombaga kwamara icyumweru tugakora ubutumwa mu maparuwasi abiri kandi twagendaga n'amaguru ahano nabonye mwaratese nta ukigenda n'amaguru nta ugira gute mwarangiza muti rwose imitsi ubu yaratwishe za rubaga impande nuko ugasanga n'ibindi nuko hanyuma turagenda rero twagombaga kugenda bene abo bana rero ntago bazi kugenda nuko noneho kubera ko twagombaga mu butumwa ntuhitama aho ujya gucumbika hari abantu bazaga bagombaga gucumbikira abantu bari aho ubwo ngubwo tuba turimo tunongera kubaka andi mateka mashya umuntu araza akakubwira ati akagufata atya ati ngwino njye kugucumbikira muze ko ubundi uhitamo umuntu ushaka uzi cyangwa se ubona wakwisanzuraho abaraje rero umuntu umwe aramutwaye ndashaka gutanga ubuhamya bw'uwo mwana hanyuma amutwaye uwo muntu rero aragenda nta n'ikiringiti yagira niwe abantu bakirana mu kirago akiyorosa ikindi ikintu yaryaga ni karuka carara kandi uwo mwana yari afite igifu cya kintu gifite aside wa wundi urwara akaruka amaraso atagiye kuri regime nuko noneho rero sinzi ukuntu nanjye imana yandangaje kuko nagombaga nyuma kugira kubikurikirana sinamenya donko nza gusanga gahunda zabaye nyinshi sinamenyaho ubundi abantu nkabo nari nzi uyu ndamushakira abe hafi ya paruwasi cyangwa se mushakira umubyeyi bigaragara ko ari umusirimu hari igihe ibyo bintu by'ubushishozi bibaho ariko ugasanga wanazitiye ingabire y'imana kuko ntabwo uzi inzira imana yindi yanyura noneho aragiye rero niho yagiye rero agiye kwiroturuva abona ngo bazanye utuntu turi aho turamunanira ibiryo biri aho ni agatsima kari aho tikashaje ukuntu boga tuzi mbese rojo icyo bita rojo ok mu Bubiligi aho maze imyaka itatu nkora ubutumwa tujya dukora igitaramo cy'abanyarwanda muri ibi ngibi nabyo byo kugira ngo twongere twivugurure dukire ibikomere ariko tuniyubake no hanze ntidutakaze umuco ndamaseni rajya atera inkuru muzanyibutse ejo abaterera inkuru z'icyo gitaramo niwe ucyanima nubwo ubu nshobora kubivuga nabi bya bindi bya kera nyine byo mu giturage ugarukaho ukumva bikakwibutsa nibura iwanyu aho wavuye ko hari igihe ugira ngo waramanutse ugwa hano nuko hanyuma wa mwana rero icyavuyemo ni ikihe ndashaka kubereka iyo temoignage ya nawe ngo bwarakeye yaryamye adasinzira yabonye ngo yaragiye baramwereka bati jya kuryama noneho aribaza atese matora ibi agira ngo barayizana mu gihe yibaza ibyo agiye kumva yumva abandi baragona noneho aregura cya kirago abona nta kiringiti kirimo munsi hari twa dushara nyine icyo bita ibishara se murakizi nibyo birimo munsi yicaramo biramuyobera atese ubu abantu bararyama ariko mu gitondo ngo atekereza kuza kuvuga ngo atekereje kuza kutubwira ibyo ngibyo ngo asanga aho hantu yaraye yicaye ngo niho yanahuriye na
Yesu w'i Betlehemu. Incroyable. Ngo agiye kumva yumva ibimujemo ngo Yesu we mu kirugo buriya yarameze ati. Bya bindi byose arabyibagirwa. Yibuka ukuntu hari amase, yibuka isazi zari zihari, yibuka imbeho yari ihari, donc ahura na Yesu atyo. Buracya rero ntiyanatubwira ibyamubayeho. Nubwo buhamya yaje kubuduha turangije icyumweru cyose. Ariko noneho donc umunsi wa mbere iryo joro ntiyariye. Ariko aranaceceka bigira ibanga. Avuga ati Yesu niyemeje kubigutura kugira ngo kuko niba ari wowe nshaka, mpindura mere nkawe. Kuko ibyanjye byose nabishyize muri wowe. Burya hari igihe dutinya guhinduka. Ushobora kuvuga Yesu wo mu munwa, ukavuga Yesu wo kuri Taboro, ukibagirwa ko Yesu yanyuze i Betlehemu, ukibagirwa ko Yesu yagiye mu butayu, ukibagirwa ko Yesu yagiye kuri Gorogota. Naho ngaho tugera umusaraba wagera ugahita uvuga uti Yesu ibyanjye nawe turashwanye, ndi muri ibibazo ngo bigende bite biteze. Nuko nyuma rero y'icyo cyumweru urumva byaje kugeraho umunsi wa kabiri biryararya ariyemeza ati byo bazanye byose ndarya nyagasane ntunyobewe. Ariko ubwo bwo buko yakabushize n'ikirago akijyamo ibitotsi yumva biraje arasinzira. Ntabwo nzi uko muri aha ma abantu mwe uje iwacu umuntu akagushyira mu kirago menya sinzi niba wabihuza no guhura na Yesu cyangwa niba wabihuza no guhura na kaga. Nuko hanyuma rero icyavuyemo nuko rero yaje gukiramo cya gifu. Donc yaduhaye ubuhamya yaje gusanga icyumweru cyose nta na rimwe cya gifu kigeze kimurya. Abo gutyo kandi yahise akira yakiza cyo burundu. Yavuye aho ngaho ubuzima bwe bwose bwahindutse. Kuburyo wabo bari wa mwana bamubwira bati ntimukajya ahantu ntimukajyane n'abana badakaraba batagira gutera sigajya gufasha ababikira babakarikuti wacu bita ku bantu batoragura mu muhanda kubiki niwe warusigaye ajya kubohagira. Iwabo biratangira bati baba we uzaduteza indwara ibi ni ibiki ntabwo arangije ntabwo bari bazi ibanga rye. Nyuma y'igihe nyina nawe arahinduka aza kundeba. Donc atangira gushaka Imana iri hirya y'iby'umuntu afite yitaga Imana. Imana ishobora kuba iri hirya gato. Hirya gato. Itari kure uyivugira aho ariko iri hirya gato. Hari ikintu kiraho imbere. Nuko or ngarutse kuri ya nkuru rero ya wa muntu w'umugisha. Wa muntu yaramubwiye ati ubwo umugisha w'Imana ufite reba icyo ufite aho ngaho. Asanga ngo bari bamuhaye amafaranga yo kugura yavamo ikiro cy'umunyu. Ati icyo ufite cyose ubone ko kirimo iki umugisha kandi gifite umugisha. Nawe utangire guhera uyu munsi umbeho nk'ufite umugisha. Amubwira ati aya mafaranga yavamo iki kiro cy'umunyu. Ngwino tugende kurangura. Burya hari igihe ubura kandi ufite, hakaba n'igihe ushaka kandi watakaje ukajya uvomera umeze nk'umuntu uvomera mu kivu. Arangije aragenda agura ikiro cy'umunyu agashyira ati naka kameza ubu ni iki ni umugisha. N'ubu buzima Imana impaye ni umugisha. Agaciyemo uturwi cya kiro igiriye inama ati nkanguka icumi ifaranga rimwe nkaritura iki Imana kandi nzajya mbikora mbanje kujya gusenga. Akabanza akagenda akajya mu misa akagaruka agacuruza. Noneho yabo n'umuntu wese nuri kuri ati disi dore nuri afite umugisha. Noneho agasekera abantu bose kuko ababonamo iki abantu bose noneho kuri ka kameza ke. Donc urumva abandi bacuruzi bari bafite ameza yuzuye ariko wawundi kubera urukundo rurimo akareba ibya bagenzi be. Murabizi ko akenshi ikintu kitumunga ni iki ni ishyari. Ntabwo ibyo afite se buriya yiratira iki se buriya yigize iki ugasanga urimo uragira oya. Hari n'ibyo uretse kubibona gutyo ariko hari n'ibyo dushaka tugira ngo biraduhindura ikindi kintu ugasanga nta n'ikindi wahindutse cyo uretse kujya mu myenda
uzishyura ubuzima bwawe bwose abantu bakajya bagira ngo uri umuntu wahiriwe kubera ko uri mu modoka ihenda kandi nta n'ikintu utunga kubera gusa ngo ngenereka abantu sugurerekande umuntu wa mbere ukurimo ni wowe n'imana yawe donc nabyo tujye tubigarukaho abantu bose rero baramuyobotse bakaza nange ngiye kugurira runaka nta gisaba runaka buriya nta gisabiriza bose bakamugurira umwe ndetse akavuga ati wari wacuruzaga k'icumi yewe reka ngusigireho ikiro umva mana kuba warahagurutse hariya hantu agiye kubona abona abonye umufuka byose agabyuka icyo yungutse akajya gutanga ituro ashimira imana ibindi akagaruka uko arimo umunsi wose asingiza uri mwiza nyagasani arakira rero abona ageze ku kigega cyose cy'umunyu arangije rero umunsi umwe muzi uko byagenze ikigeragezo kiraza kiraza ahantu yari yubatse yagiye yaguze yubatse hagwa imvura itunguranye nka yayindi mujya mubona y'umwuzura iraza akazi ragakubita yaguza amafaranga yose nta na rimwe yari yasigaranye yari yasitotse iyo myunyu urumva imyunyu irayenga birangira rero nta kintu kikiraho abantu bose bahita birukanka bati reka tujye kwa naka ubu yasaze burya koko aho umutindi yanditse ntirigira rite ntirefa dufite imigani burya y'imipagani rimwe na rimwe ishobora kuba itaduhuza na kirisitu itaduhuza na kirisitu nuko arangije bati rwose warose nabi wagize gute amagambo aba menshi baragenda rero baragenda abandi bati buriya yaratangiye kwirata mbese inkuru zari nyinshi ariko baragenda ngo bamusanga hafi aho ahagaze yitegereza ahandi y'amazi yari ari arimo asingiza imana ni wowe mugenga wanjye abantu bati n'ubundi utarwaye ibimujunjika afatwa na bya bindi bituma nsakuza buriya yafashwe nta kundi kandi umuntu asarira wese mu cyarimo ariko bamwegera kuko yakomezaga kubona ati n'iyi mvura ni iki ni umugisha n'ibi byose byabaye ubu ni iki ni umugisha abantu noneho bakomeza kuza bagenda akabona agiye kubaramutsa arabaramukije niwe utangiye kubabwira ati humura ufite umugisha kandi ufite imana nta kintu aba abuze abantu bose baratangara baravuga bati yo ihangane pole ati ni muhume nuko baraza kumubaza batese ni gute utasaze ni gute ukiri uwo wari we ni gute tubona ahubwo wisumbuye mu kwemera kurenza uko wari umeze arababwira ati kuko namenye ko byose mbikesha imana yabimpaye imana niyo yari yarampaye kugera kuri ibi imana niyo yemeye ko bigenda nihasingizwe izina ryayo hagiye ibintu imana yo byose biturukaho ntaho yagiye uba ahubwo iri mu ndiba y'umutima wanjye nguko uko umugisha ushobora kuza ugahindura ibintu byose bigahinduka bishyashya ubuzima bugahinduka ntabwo dushobora kubakira ubuzima bwacu ku bintu bihita gusa mumenye ko umugisha ari ibintu byose ari igihe urimo na cyo imana yagihaye umugisha n'abantu imana yabahaye umugisha muribuka aburahamu ngaruke kuri aburahamu umukurambere wacu imana ikimukoreye mu rugendo rwe rw'ukwemera mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 12 gukomeza umurongo wa mbere gukomeza ndetse n'umutwe wa 17 muzasanga isezerano imana imuha ni uko imubwira ngo imiryango yose y'isi izaguherwamo iki umugisha nimutekereze kuba inkomoko y'imigisha y'imiryango yose mwebwe muri inkomoko y'ikibavandimwe naho ngaho urugendo rw'ukwemera nta handi rubereye kuganisha abandi ni ukugira ngo abantu bagukeshe umugisha abantu bose ntabwo ari umugisha uturuka
mu bintu gusa wa mugisha ugomba no guturuka mu buntu bw'Imana mu buntu la gratuite urya kenshi ni abantu muzarebe niyo baturi turo ryabo bari turi Imana hari yusanga akubwira ati reka nyigurize na yeje zagirite izanyishuri reka ngire neza nanje ejo ntazaburugira ute ngirira neza ariko se ha oya bireke tu comptes sur quelque chose harimo ikintu igihe cyose washyizemo icyo kintu rero igihe kinini dushyira mwabonye ko umwuka duhumeka n'ubuntu bw'Imana n'ubuntu Imana yatugiriye ntabwo ari ukubera ibyo twakoze.